Mpagaze impinga, ndeba hirya, ndeba hino, mu misozi no mu mataba, ndaho ndeba u Rwanda rwose. Mbega ibyishimo muri Rwanda ngo birabasaga! Umwaka mushya ku Banyarwanda we tuwusozanyije. Fata akanya wibuke iya mbere z'ukwa mbere, dufata ingamba tuti umwaka uradusigira ubu kwa mbere paka n'ukwa cyenda. Bigutobokeyeho ukibitekerezaho, ukiri muri iyo ntumbero, ntibiguce intege, dore undi mwaka uraganje. Umwaka mushya Abanyarwanda twarateguye, twarateguwe, twaritanze ngo duhamye intego. Bamwe baranesha, abandi baraneshwa. Abo byakunze nimwishima, abo byanze namwe mwihanagure, dore undi mwaka uraganje, tuwushoje n'ingeri zose. Uwicuza amajoro yaraye akora ati iyo menya nkiryamira, dore n'ubundi ntacyo nagezeho. Ariko ntibiguce intege, dore undi mwaka uraganje. Erega ni benshi bameze nkawe. Mboneraho kandi mbihanganisha muri izi ngeri zose: abakoze ibizamini by'akazi bikanga, abaapplyinze mu bigo by'amashuri bikanga, abashoye ayabo yose mu bucuruzi bagahomba, abasezeranye ivangamutungo bakaka agatanya, abakoreye uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga bagatsindwa, ndetse n'abaturiwe akayabo k'amafaranga atagira ingano. Sinabasiga. Niba wibuze hamwe muri aha, shima Imana. Gusa njye ndashima, nawe shima. Amahirwe yo kwambuka si buri umwe wayagize. Hari n'abitabye Rurema kandi nabo bari bafite iyo ntumbero. Ntugire ubwoba, ntugire agahinda, ongera utegurire igihe ni iki, dore undi mwaka uraganje. Ganza 2026. Ganza amahoro, ganza n'ituze, ganza urukundo ruhaze mu bawe. Cyenda wicare uganze mu bawe. Ni karibu mu bitaramo by'iwacu i Rwanda. Dore kandi uraje usanze twambaye. Ntiwisange ngo usandaguze ibyo usanze, aho kutwambura uzatwambike udukwize. 2026, mbifurije umwaka mushya mwese Banyarwanda, uzababere uw'ishya n'ihirwe, kandi mukomeze mukore subscribe. Ndabakunda cyane.